washinyaguriwe ku musaraba, wa wundi wapfuye akazuka, aherutse kunsura mw'ijoro ry'umugisha. Reka nongere mfate uyu mwanya mbasuhuze mu izina rya Yesu Kristo. Umwami Yesu abahe umugisha mu buryo butagabanyije. Muri iyi minsi kuva ejo bundi buri munsi turi kubana, kandi Imana ikugirire neza. Ndashima Imana ko yanshoboje kugira ngo izi nyigisho mbashe kuzirangizanya n'uku kwezi kwa munane, kuko guhera ejo mu kwezi kwa cyenda, ni ukuvuga iki cyumweru cya mbere n'icya kabiri cy'ukwezi kwa cyenda, hari ubutumwa bundi bukomeye Imana ninshoboza nzabazanira. Niyo mpamvu twashyizemo imbaraga nyinshi cyane kugira ngo ubu butumwa bubashe kubageraho mu minsi 3 ikurikirana, kugira ngo birangirane n'uku kwezi kwa munane, ukwezi kwa cyenda dutangirane n'ibindi moto. Haleluya. Imana ishimwe. Ni ukuva mu bwiza tujya mu bundi. Iki ni igihe cyo gukora hakiri ku manywa butarira, kuko isi igiye kwinjira mu gihe cy'umwijima ukomeye cyane. Nkuko mbibabwira buri munsi, uzaba ari kumwe n'Imana, uzaba yarakiriye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe, babana apana abeshya Yesu, babana. Uwo ibi bihe biri imbere azabicamo, ariko ntacyo bizamutwara mu izina rya Yesu. Uzananirwa, uzaruha kurushaho ni wa wundi ucurika, na wa wundi yanze kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza. Bizaba ari ibihe bigoye biruhije cyane, kuko mbere yuko Yesu Kristo aza gutwara itorero, ibyo bihe turabinyuramo. Abakijijwe n'abadakijijwe, abizera n'abatizera, twese turabinyuramo. Ariko itandukaniriza bari iyihe? Uzaba ari muri Kristo by'ukuri, apana kubw'inyungu runaka, apana ibi byadutse byo muri iki gihe byo gukorera Imana kubera kubona agafaranga. Amaterme yadutse mu iwacu muri Afrika n'ahandi ngo gutwika. No, ibyo ngibyo ni ibintu biri demode. Ubu ngubu mukuri no mu mwuka, uzakorera Imana mukuri no mu mwuka, uzabana na Yesu mukuri no mu mwuka, uwo azahirwa mu gihe kiri imbere mu buryo bukomeye. N'impanda nivuga azaba mu wa mbere kuyumva. Mana, ndagushima mu izina rya Yesu. Uyu munsi ni umunsi udasanzwe, kuko ubutumwa wampaye kugeza ku bwoko bwawe ni ubutumwa budasanzwe. Mana, ndasengeye umuntu wese ukurikira ubu butumwa mu izina rya Yesu Kristo, umuhumekere, umuganirize, asobanukirwe, ntabe nka babandi Mana bahinduye inzira y'umusaraba ubusa. Oya, abe muri babandi bahaye agaciro igikorwa wakoze ku musaraba, bahaye agaciro agakiza waduhereye ubuntu, kugira ngo basobanukirwe iyi nyigisho y'uyu munsi, bakore amanywa na nijoro, bakorera ubwami bw'iteka ryose kubw'ubuntu bwawe. Ukomeze uhabwe icyubahiro, ngewe unkoreshe, wowe ukore nk'Imana. Mwuka wera w'Imana, ndi imbere yawe, wowe uganiriza ubwoko bwawe mu izina rya Yesu. Amen. Yesu abaha umugisha. Nitwa Patrick Kamanzi, ndubatse, njye n'umufasha wanjye dufite abana 3 beza dukunda cyane. Imana ibaha umugisha. Nukuri uyu munsi ni umunsi special, ni umunsi uri w'umwihariko, kuko inyigisho y'uyu munsi ni inyigisho y'umwihariko, no inyigisho, my God, ayeya, sinzi, maze iminsi ntegura uyu munsi, ntegura izi nyigisho. Haleluya. Nagerageje ibishoboka byose kugira ngo hatabaho ikintu, hatabaho emotion cyangwa iki, ariko simbizi. Maze iminsi ntegura izi nyigisho, ariko uko nzivuzeho biranga,
uko nzivuzeho, uko nsomye ijambo ry'Imana muri iki gice bigeraho bikanga, hari igihe mbihagarika voilà. Ariko n'ubu narwanye kuva mu gitondo, igihe cyose nasomaga, igihe cyose nateguraga, byari biri mu kwanga, sibyo? Mwihangane, si njyewe, ndagerageza uko nshoboye, ariko Imana idufashe kugira ngo tubashe kuganira uko bikwiriye. Ni isomo rikomeye, ndakeka twakomeza. Ni isomo rikomeye nk'uko mbabwira, ku buryo Imana imfashe mbashe kurivuga, mbashe kurirangiza, emotion zigi ruhande, mwuka wera w'Imana nshoboza kubw'ubuntu bwawe mu izina rya Yesu Kristo. Nanjye singe n'uburyohe bwuzura mu mutima wanjye, ni bineza neza, ndafite uko nabisobanurira umuntu uwo ari we wese, ni njyewe ubyumva. Ibineza neza, umunezero udasanzwe, urukundo rudasanzwe, ibyiringiro bidasanzwe, kwizera kudasanzwe, ibyo byose biraterana mu mutima wanjye, bigatuma ama emotion aba menshi, amarira aba menshi, ariko atari amarira y'ibibazo, ari amarira y'ibyishimo, ya yandi umwami azaduhoza kuri wa munsi turi imbere y'intebe y'umwami Yesu. Ndatinze, ijambo ry'uyu munsi riravuga ngo ijuru rishya n'isi nshya, aho tuzatura iteka ryose. Ijuru rishya n'isi nshya, aho tuzatura iteka ryose. Apana imyaka igihumbi, apana imyaka igihumbi nk'uko nababwiye ejo, oya, apana imyaka igihumbi ejo bundi plutôt, ntabwo ari byo. N'iteka ryose. None ibyo ngiye kubaganiriza n'iteka ryose, ni bitanabayeho, nta mpamvu yo gukizwa. Na Yesu ntiyari kuza ku musaraba adupfira azi ko ari ibintu by'imyaka 50, ari iby'imyaka 100, ari iby'imyaka 1000 cyangwa 3000. Ntago yari kwirirwa aza. Impamvu yaje nuko cyari igikorwa cy'agaciro gakomeye kandi kizarama, kizabaho iteka, apana kiminsi, apana cy'umwanya mutoya, kizamara imyaka n'imyaka n'imyaka, amasiyekle n'amasiyekle, iteka ryose kitarangira. Icyo ni igiki? Ni ubugingo bw'iteka, aho tuzaba iteka ryose. Ijuru rishya n'isi nshya, aho tuzatura iteka ryose. Muvandimwe, ni ikintu nkwifuriza, ni ikintu niyifuriza, kugira ngo tuzabe muri uwo murwa w'ibihe by'iteka ryose, Yerusalemu nshya. Tudatinze, reka dusome ijambo ry'Imana riri mu gitabo cy'ibyahishuwe. Ibyahishuwe ni ibice 21. Ibyahishuwe Yohana ibice, ubundi twari gusoma guhera ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa 27, tukongera ibyahishuwe Yohana ibice 22 kuva ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa 5. Iyo mirongo yose ubundi twakayisomye, ariko ntago biri budukundire, kubera ko ndifuza ko ubutumwa bwatambuka vuba, iminota ya yindi twumvikanye, kugira ngo buri muntu wese abashe gukurikira. Reka dusome tudatinze, ariko ndasoma imirongo mikeya, iyindi nibidukundira turayisoma, nibidakunda urisomera ku giti cyawe aho nakubwiye. Umurongo wa mbere uravuga, umutwe uravuga ngo ijuru rishya n'isi nshya. Umurongo wa mbere, mbona ijuru rishya n'isi nshya, kuko ijuru rya mbere n'isi ya mbere byashize, n'inyanja yari itakiriho. Muribuka mu gice cya 20 ubwo Satani yajugunywe mu nyanja yaka umuriro n'amazuku, mbere yuko urubanza rwa nyuma ruba, ijuru n'isi byahunze, byakuweho, biva mu maso y'Imana. Haje kumanuka ijuru rishya n'isi nshya, nibyo turimo kuganiraho by'iteka ryose. Mbona ururembo rwera Yerusalemu nshya rumanuka ruva mu ijuru ku Mana, rwiteguye nk'uko umugeni arimbishirizwa umugore we.
plutôt umugabo we, nkuko umugeni arimbishirizwa umugabo we. Amen. Numva ijwi rirenga rivuye kuri ya ntebe rivuga riti, dore ihema ry'Imana riri hamwe n'abantu, kandi izatura nabo bazaba abantu bayo, kandi Imana ubwayo izabana nabo ibe Imana yabo. Umurongo wa 4, izahanagura, haleluya, izahanagura amarira yose ku maso yabo. Kandi urupfu we waratujengereje, ariko uri hafi guhanwa, ntiruzabaho ukundi. Kandi umuborogo, wa muborogo, ya miborogo yo mwisi, cyangwa gutaka uri muri cya gihe, muri bya bihe gutaka kubi, cyangwa kuribwa, ye baba we, ngo iki cyorezo kiragukubisa urariwe, ngo indwara zitandukanye, kansere, sida, malaria, ebola n'ibindi, kuribwa, bye bye, ntibizabaho ukundi, kuko ibya mbere bishize. Haleluya. Yicara kuri ya ntebe iravuga iti, dore byose ndabihindura bishya. Kandi iti, andika, kuko aya magambo ari ayo kwizerwa n'ay'ukuri, ntabwo ari ikinyoma. Ibyo ndimo gusoma ni ijambo ry'Imana rizima, kandi bizasohora mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Haleluya. Ahandi nshobora kuza gukomeza, ariko reka dukomeze dusome ikindi gice. Dusome Abikorinto ba mbere. Mbega buryohe, Yesu uri mwiza. Abikorinto ba mbere ibice ni 2 umurongo wa 9. Abikorinto ba mbere ibice 2. Amen. Abikorinto ba mbere ibice ni 2 guhera ku murongo wa 9 kugeza kuri 16. Ijambo ry'Imana riravuga ngo, ariko nkuko byanditswe ngo, iby'ijisho ritigeze kureba, n'ibyo ugutwi kutigeze kumva, ibitigeze kwinjira mu mutima w'umuntu, ibyo byose Imana yabiteguriye abayikunda. Ibyo byose iby'amaso atigeze abona, iby'amatwi atigeze yumva, ibitigeze n'umunsi n'umwe kujya mu mutima w'umuntu ngo wizere ko ibi bintu bishoboka, ibyo byose Imana yarabikubikiye, Imana yarabimbikiye. Imana yabibikiye umuntu wese uzizera Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe, akamwakira, akamukurikira, kuko niwe wenyine inzira n'ukuri n'ubugingo. Yohana 14 umurongo wa 6. Haleluya. Turakomeje tuti ku murongo wa 10, ariko Imana yabiduhishuriye, ngo ariko Imana yabiduhishurishije umwuka wayo. Kubw'umwuka wera niyo mpamvu tubihishurirwa ibyo byose no kubyizera, kuko umwuka urondora byose ndetse n'amayoberane y'Imana. Umwuka urondora byose ndetse n'amayoberane y'Imana. Mbese ninde mu bantu wamenya ibyo undi atekereza keretse umwuka wa wundi umurimo? N'iby'Imana niko biri, nta wabimenya keretse umwuka wayo. Haleluya. Ariko twebweho ntitwahawe ku mwuka w'iyi si, ahubwo twahawe uwo mwuka uva ku Mana, kugira ngo tumenye iby'Imana yaduhereye ubuntu. Haleluya. 13, ari byo tuvuga, ariko ntitubivugisha amagambo akomoka ku bwenge bw'abantu, ahubwo tubivugisha akomoka ku mwuka. Dusobanuza iby'umwuka, dusobanuza iby'umwuka bindi. Dusobanuza iby'umwuka bindi. Mwihangane, ikinyarwanda murabizi ko kijya kidukoroga kugisoma, mu byihanganire. 14, ariko umuntu wa kamere ntiyemera iby'umwuka w'Imana, kuko ari iby'ubupfu kuri we, akaba atabasha kubimenya kuko bisobanurwa mu buryo bw'umwuka. Haleluya.
umuntu wa kamere ibyo turimo kuvuga, umukristo wa kamere, umuntu wa kamere, ibi ngibi ndimo kuvuga ntabwo ashobora kubisobanukirwa kuko kuri we ni ubupfu. Ese ibi bintu birashoboka? Iryo juru bavuga rizabaho? Iryo juru nabo ubwabo ntibararigeramo bagashaka kwemeza abantu ko ibyo umunyakamere ntashobora kubyumva no kubisobanukirwa. Muri aka kanya nta muntu wa kamere ndimo kuganiriza, nta munyamubiri ndimo kuganiriza, ndimo kubwira abana b'umwuka, mwebwe mwakiriye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza, mwebwe mutarakizwa murimo gukurikira ubutumwa, uyu munsi mufata icyemezo muvuga muti turakizwa uyu munsi byanze bikunze dukurikira umwami Yesu. Ni mwebwe ndimo kubwira muri aka kanya, kuko abo b'umubiri ntibashobora kumva ibyo ndimo kuvuga. Ariko wowe waba warakijijwe, waba utarakizwa, ariko Yesu arimo kugukorakora ahantu kugira ngo ukizwe, ibi ngibi uri bubisobanukirwe, uri bufate icyemezo uyu munsi kugira ngo ukizwe mu izina ry'umwami Yesu Kristo. Haleluya. Kuri 15, ariko umuntu w'umwuka arondora byose. Ab'umwuka barimo kubyumva ubu. Haleluya. Ab'umwuka barimo kuzura umwuka, ab'umwuka barimo kuvuga mu ndimi nshya, ab'umwuka bapfukamye barimo kuramya Imana, ab'umwuka ubu ngubu barimo kuririmba indirimbo y'amazamuko, ab'umwuka barimo guha amakuzo n'amashimwe Uwiteka, bavuga bati Imana warakoze kuduha umwana wawe w'ikinege Yesu Kristo aradupfira kugira ngo tuzabone ubugingo bw'iteka. Urakoze mwami Yesu kuko waravuze muri Yohana 14 guhera ku murongo wa mbere, birakwiriye ko ngenda kwa data hari amazu menshi, ayo mazu ariyo ngo ngiye kubateguriraho muzaba, yataza kuhaba nari kubibabwira ko adahari, ariko kuba ariyo ngiyeyo. Haleluya. Ngiyeyo kuyabategurira, nibirangira namara kuzura nzagaruka mbajyane. Ab'umwuka barimo kubyizera muri aka kanya, barimo guhimbaza Imana nubwo isi iri mu bihe bikomeye, nubwo isi iri mu kaga gakomeye. Ab'umwuka muri aya masaha barimo kubona ko ibi bintu byugarije isi ni ibintu bizahita bizacaho, ntago ari ibyabo, ntago bizabakoraho. Ibyo abanyamwuka barimo kugasobanukirwa, ariko abanyamubiri reka da, barimo kutubona nk'abapfapfa, barimo kutubona nk'abantu bahaze, nk'abantu bavangiye, nk'abantu bacanganyikiwe. Ariko ab'umwuka barimo kubyumva, bapfukamye barimo kuyiramya. Amarira ni menshi ku maso yabo, abarimo kunkurikira mu bihugu bitandukanye, muri Aziya, muri Amerika, mu Burayi, muri Afrika, muri Oceania, aho bari abanyamwuka bapfukamye. Haleluya. Barimo kuvuga mu ndimi nshya bahimbaza Imana, kuko ibyo ndimo kuvuga barimo kubyumva mu buryo bw'umwuka ko turi hafi gutaha, turi hafi kujya aho Imana yatugeneye, turi hafi kujya aho umwami Yesu yaduteguriye imyaka irenze 2000 arimo gutegura. Haleluya. Kuri 16, mbese ninde wigeze kumenya icyo Uwiteka atekereza ngo amwigishe? Nyamara twebwe dufite gutekereza kwa Kristo. Haleluya. Utekereza nk'umunyamubiri, ibyo ndimo kuvuga shwida birinjira bisohokera biceho, ariko ufite ibitekerezo nk'ibya Kristo, arimo kumva ibyo ndimo kuvuga. Yerusalemu nshya, aho tuzabiteka ryose. Bene data, iyo Yerusalemu nshya itaza kubaho, twakirizwa iki? Hari umupasiteri umwe yigeze kujya muri Amerika nkiri mu Rwanda, avuyeyo turabonana, turamuhobera, turi ku rusengero ahantu twasengeraga, turamuhobera karibu rwose. Arangije aratubwira ati bwari ubwa mbere ageze muri Amerika, aravuga ati mama bene data, ati iri juru yavuze ijambo n'uyu munsi njya nditekereza nkavuga ni kweli. Aratubwira ati bene data, mvuye ahantu ngo niba ijambo yavuze ryamusohotse mu kanwa, nankurikira wenda simbiza azibuka ko ibyo bintu yabitubwiye. Ati niba iri juru turimo gukorera risa nka Amerika, ngo nta gihombo kirimo, ntacyo. Aho yagezaho n'ahantu yabonye heza kuruta ahandi hose yari yarageze ku isi. Koko nibyo, Amerika ni nziza, sindayigeramo, ariko nagiriwe ubuntu n'Imana kugera mu bihugu bitandukanye kandi bitari bike hano ku isi, muri Aziya, mu Burayi, hano muri Afrika, nazengurutse mu bihugu bitandukanye. Bene data, nabonye ibintu
bitandukanye. Ariko ahantu hambere navuga heza nakunze kuruta ibyo nagiyemo, ibihugu nagiyemo byose, ni muri Emirati Arabi, ni muri Dubai. Abantu bazi Dubai, iyo mugarukiye mu mujyi bita Deira ntago umenya Dubai ariyo, ariko igeze iriya muri za ahari za El Burja, El Khalifa, cya kinuza cya mbere kirekire, kizu kirekire, hahandi hari amahoteli mu mazi, aho hose iyo ugeze muri biriya bice uravuga uti mbega ahantu heza, ni heza, umva ngo ni heza, ongera usubiremo ngo ni heza. Ariko ugarukiye muri ya Dubai y'ibicuruzwa ntago umenya Dubai ariyo. Hari n'ibindi bihugu, iyo uvuze Ubufaransa cyangwa iki ngo ni byiza, reka da, ntaho bihuriye na Dubai. Amen. Ariko ibyo byose ni ibihugu. Abari muri Canada baravuga ngo Canada ni heza, ntushobora kubyumva. Abari muri Australia baravuga ngo ni heza. Ariko ibyo byose mbabwira ntago bigereranwa na gato na Yerusalemu nshya. Jamais. Ndabasomera mu kanya amagambo make gusa ubashe gusobanukirwa. Niyo mpamvu wowe nanjye tugomba gukora ibishoboka byose kugira ngo Yerusalemu nshya tuzayinjiremo mu izina rya Yesu Kristo. Reka twongere dusome ijambo ry'Imana mu Bakorinto ba kabiri. Amagambo twasoma ni menshi, ariko reka dusome makeya ashoboka. Abikorinto ba kabiri ibice ni 12 guhera ku murongo wa 2 kugeza ku murongo wa 4. Nzumuntu wo muri Kristo, aha ni Paulo yandika arimo kuvuga ati nzumuntu wo muri Kristo wazamuwe akajya mu ijuru rya gatatu. Ubu hashize imyaka 14. Niba yari mu mubiri simbizi, cyangwa niba atari mu mubiri nabyo simbizi, bizimana. Kuri 4, kandi nzi yuko uwo muntu niba yari ari mu mubiri cyangwa niba yari atari mu mubiri simbizi, bizi Imana. Kuri 4, yazamuwe akajyanwa muri paradizo, akumva ibitavugwa, ibyo umuntu adakwiriye kuvuga. Haleluya. Uyu ni Paulo. Ariko iyo usomye hasi, uwo muntu avuga ngo yazamutse niwe, nta wundi, ni Paulo. Yajyanwe mu ijuru rya gatatu, ahishurirwa amabanga akomeye, abwirwa amabanga akomeye, yumva ibintu umuntu adashobora gutekereza. Ibyo ngibyo byose Bibiliya ikatubwira ngo bibikiwe wowe nanjye, bibikiwe umuntu wese uzakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe kuri wa munsi. Ngo yabwiwe ibintu nawe ubwe aratangara, agira ubwoba, aratitira ati si ibintu bibaho. Amatwi ntashobora kubyumva ngo abisobanukirwe, umutima ntushobora kubitekerezaho ngo byumve, ubwenge bwacu ntibushobora gutekereza ngo byumve ibyo bintu. No, yarabyumvishe biramurenga. Aho niho byamuviriyemo kumva yashobora se kubyirata, ariko aravuga ati oya simbyirate. Kubera ibyo bintu niyo mpamvu Imana yamuteje igishakwe, mu Kinyarwanda yari igishakwe ku mubiri we, ngo yasenze gatatu. Yari yirije arasenga asaba Imana ngo kimuveho, ariko cyaranze kugira ngo ace bugufi amenye ko ubuntu bwa Kristo bumuhagije. None aka kanya mu buryo bw'umwuka turimo kureba Yerusalemu nshya. Haleluya. Turimo kureba Yerusalemu nshya. Uko twasomye ngo izamanuka ive mu ijuru ize. Ntago ari mu buryo bw'umwuka bene data. Ibi byose nibihitaho bikavaho. Yerusalemu nshya izamanuka. Haleluya. Yerusalemu nshya izamanuka. Umva uwo mujyi ukuntu uzaba umeze mu magambo magufi, sindi busome byose kugira ngo ncunguze uburyo umwete. Haleluya. Ngo haza umwe mu bamarayika. Amen. Ku murongo wa 9, ngo haza umwe mu bamarayika 7 bari bafite za nzabya ndwi byuzuye ibyago 7 by'imperuka, avugana nanjye arambwira ati ngwino nkwereke umugeni. Haleluya.
abwira Yohana ubwo arimo kubibona mwiyerekwa, aramubwira ati ngwino, amutereka ahantu hejuru, aramubwira ati ngwino nkwereke amabanga akomeye, ngwino nkwereke ibintu bikomeye. Ngo ngwino nkwereke umugeni, umugore w'umwana w'intama. Aramuhishurira sasa, anjyana ku musozi munini kandi muremure ndi mu mwuka, anyereka ururembo rwera Yerusalemu rumanuka ruva mu ijuru ku Mana, rufite ubwiza bw'Imana. Rufite ubwiza bw'Imana. Kurabagirana kwarwo gusa n'ukwibuye ry'igiciro cyinshi cyane, nk'ibuye ryitwa yasipi ribonerana nk'isarabwayi. 12 rifite inkike nini kandi ndende n'amarembo 12, no ku marembo hariho abamarayika 12, buri rembo ririho abamarayika 12. Haleluya. Kandi handitsweho amazina y'imiryango 12 ya Isirayeli guhera kuri Rubeni kugera kuri Benyamini. Haleluya. Kandi handitsweho amazina y'imiryango 12 y'abana ba Isirayeli, Isirayeli. Amen. Abana ba Isirayeli. Yego. Iburasirazuba hariho amarembo 3, ikasikazi hariho amarembo 3, ikusi hariho amarembo 3, iburengerazuba hariho amarembo 3. Bwana sifiwe. 14 inkike z'urwo rurembo zifite imfatiro 12 zanditsweho amazina 12 y'intumwa 12 z'umwana w'intama. Buri nkingi handitseho za ntumwa zadupfiriye, za zindi uyu munsi zatumye ubu butumwa butugeraho. Haleluya. Inkike intuza zayo zose zanditseho ayo mazina. Ayo mazina ni bande? Ni babandi banditswe muri Matayo ibice 10, sibyo? Guhera ku murongo wa mbere. Ariko umwe ntago abarimo. Ayo bo ni bande? Ni Yakobo, Anderea, Yohana, Filipo, Bartolomayo, Toma, Matayo, Yakobo, Tadeyo, Simoni wa Zeloti, Simoni wa Zelote. Aha banditse intumwa yindi yagomba kubamo ni Yuda, ariko Yuda kubera ko yiyahuye, murabizi bye uko byagenze. Uwamusimbuye ari mu byakozwe n'intumwa igice cya mbere ku murongo wa 23, niba ntibeshye. Uwamusimbuye ni ibyakozwe n'intumwa ibice ku murongo wa guhera ku murongo wa 23 kugeza ku murongo wa 26 tuvubona inkuru y'umugabo bita Matiyasi. Uyu Matiyasi niwe wasimbuye Yuda amaze kwiyahura. Habaye ubufindo, intumwa ziratoranya kugira ngo wa mubare 12 wongere ukwire, bakomeze urugendo, ko bagomba gukomeza urugendo ari 12 apana 11. Ni ukuvuga hahandi Yuda yagombaga kwandikwa hazandikwa nde? Hazandikwa Matiyasi. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Dukomeze amasomo yacu, turimo kurangiza, turimo kugana ku musozo. Iyi nyigisho nayigisha amasaha n'amasaha. Haleluya. Nayigisha amasaha n'amasaha, ama video ku ma video. Bwana sifiwe sana. Noneho wavuganaga nanjye yari afite urugerero rw'urubingo rw'izahabu kugira ngo agerere urwo rurembo n'amarembo yarwo n'inkike zarwo. Urwo rurembo rungana impande zose, uburebure burangana n'ubugari birangana byose. Agereresha urwo rurembo rwa rubingo, ageramo sitadiyo inzovu n'ibihumbi 12,000. Uburebure bw'umurambararo n'ubugari bw'umutambiko bw'igihagararo birangana byose. Haleluya. Ni ukuvuga, sobanukirwa uyu mujyi tugiye kujyamo
Yerusalemu nshya, ijuru tuzateramo ibyo bita ijuru kandi rizamanuka, uburebure, umutambiko, donc longueur, largeur, hauteur, byose birangana. Abashakashatsi barahinduye baragereranya izi stadio mu mametero, basanga ni 2,250 ibirometero. Umva neza, ntago ari metero. Izi stadio bibiri ivuga uburyo ki uwo murwa uzareshya kuva hasi kugera hejuru. Gutambika, largeur na longueur, ni 2,250, 2500 kilometre. Hey, bene data, umva nawe inzu ya mbere ku isi ndende iruta izindi zose ni ya nzu ndende ya Dubai, yitwa, reka ndebe iyo nzu nkuko mubizi, ndende ya mbere bavuga ngo iyi niyo nzu ya mbere ndende rwose, voilà, ni yitwa Burj Khalifa. Iyo Burj Khalifa ifite metero 828, niyo ya mbere ku isi. Hari yindi irimo kubakwa, projet yindi irimo kubakwa mu Burusiya, bashaka kugira nayo ndende, ariko hari ya mbere bateganya, ubu iri muri projet deja baratangiye kuyubaka muri Arabie Saoudite, ni ntuze yitwa Kingdom Tower irimo kubakwa muri Arabie Saoudite, izaba ifite metero 1000 guhagarara. Nukuvuga kugeza ubu ngubu nta nzu ndende y'ikilometre yari yabaho cyangwa y'ibirometero 2 ntago irabaho. Ariko ijuru, turimo kuvuga ngo ijuru, Yerusalemu nshya, izaba ifite uburebure bugera mu gicu kure. Iyo 2500, 2,500 nawe tekereza. Noneho izaba ari izahabu, ahantu hizahabu, imihanda yaho izaba ari izahabu, niko Bibiri tubwira. Ibyo nabasomeye muze kubisoma kugira ngo ducunguze uburyo umwete. Izaba ari izahabu gusa, yewe amazu yaho ni amazahabu. Usome umva amabuye azaba atatse, ubwoko bwayo hari nubwo tutazi, tutazapfa tunamenya kuri iyi si butariho. Harimo safira, yasipi, kalukedoni, simarigido, nikisi, berude, kirisolito, topazi, ametusito. Bisome mu Cyongereza, ubisome no mu Gifaransa, wumva uko bisobanuye. Ni ibintu bikomeye cyane. Izaba ari ijuru, izaba ari ahantu, no kuvuga ya makaburimbo yino tumenyereye, ugera muri ibi bihugu byateye imbere ukabona imihanda myiza, ukabona amaautorute meza. Reka da, iyo twe tuzagenderaho izaba ari izahabu. Apani izahabu tuzi abana b'abantu, izahabu iba mu ijuru honyine. Yesu wenyine niwe uyifite, nta wundi mwana w'umuntu uyifite. Yesu ntasangira, ntakoresha ibyo umwana w'umuntu, amaboko y'umwana w'umuntu yakoresheje. No, izaba ari zahabu, amazu zahabu, ibikuta biri mu matiera amwe isi itigeze igira. Bene data, ubwiza bw'urwo rurembo nta mwana w'umuntu ashobora kubisobanura. Nibyo bya bindi Paulo yavuze ngo amatwi yacu ntashobora kubyumva. Nawe ubwe yarumvise bamubwira uko bizaba bimeze, biramurenga, ntafite uko yabisobanuye. Yohani ibingibi yanditse nabyo ni nagatonyanga mu nyanja. Hari amashusho abantu bagiye bagerageza, bahaye amafilme ya Hollywood agaragaza uburyo ki Yerusalemu nshya izaba imeze. Ntaho bihuriye bene da, ntaho bihuriye. Ako ni kugira ngo usaba duhe picture, ariko Yerusalemu nyayo nta kwisa. Noneho mwene data mukurangiza, haranira, kuko Yesu impamvu yapfuye kwari kugira ngo tubone ubugingo bw'iteka ryose. Ntabwo ubwo bugingo bw'iteka ryose nitumara kwambara imibiri itabora, ntabwo tuzagarukira aha. Dufite urugendo twavuye mu ijuru. Iyi si ni transit turimo kugira ngo twuzuze inshingano Imana yaduhaye, niturangiza duceho
tujya iwacu. Niyo mpamvu uyu munsi ushobora kuba uburara, uyu munsi ushobora kuba ukubita ko ufite indwara zitandukanye zikugarije, ewe n'abaganga bavuze ko utazakira. Ufite ubukene buteye ubwoba, ufite ibibazo ibihumbi, urugo rwawe nta kigenda, abana barakunaniye, umugabo yarakunaniye, umugore yarakunaniye, ku kazi nta kigenda. Uyu munsi noneho nibi byorezo biriho barimo kuguhatira, kingirwa n'udakingirwa, ntago uri bubone ibingibi, urirukanwa ku kazi, ntago uri buvoyage. Uyu munsi numvise amakuru kuri La Voix de l'Amérique, Voice of America, ku ijwi rya Amerika, numva gahinda mu mutima cyane. Numva ngo mu karere yase u Rwanda, u Burundi, Kenya, Tanzania, Afrika, ntuza South Sudan, Afrika niba ari Sudan y'Amajyepfo, Burundi, ibyo Tanzania, ibyo bihugu bitandatu bya East Africa, ngo hari inama yari yabereye i Burundi, barimo kwemeza ngo bagiye gushyiraho icyo bise pass sanitaire. Ni ukuvuga ko cya cyemezo ya passport ya corona, barimo kuvuga uburyo ki nta muntu uzavoyaje, yewe n'abazaza ino wiburayi bavuye muri Afrika muri ako gace, nta n'umwe uzava muri kariya gace ngo azino adafite icyo kintu, icyo gipapuro. Bene data, nagize agahinda ndavuga nariko se abana b'Imana barihe bahaguruke mu gihe nk'iki? Parlema zirimo kuvuga ibyo bishakiye, mwebwe abapasiteri muraryamye muraho ngaho muri mu nyungu zanyu, aho kugira ngo mu gihe nk'iki mukangura itorero rive mu bitotsi, murimo kubasunika ngo mujye muri izo system, mugende. Ukuntu umwanzi azabacakira mufite amaverse ngo tuzanywa ibyica ntacyo bizadutwara, muzumirwa. Mukomeze mugende muri izo gahunda, mukomeze. Ariko Satani uburyo cyazabacakira muzumirwa, kuko strategy y'umwanzi ni nyinshi cyane. Arakora buhoro, ariko hahiriwe abarimo kubibona, kuko abatabibona ni benshi. Abakozi b'Imana igihumbi n'ibihumbi, abakristo ibihumbi n'ibihumbi, benshi ntibarimo kubona ibi bintu. Ariko Imana irimo guhagurutsa abayo iburyo n'ibumoso, babandi mutarotaga, babandi tutatekerezaga, niba Imana irimo guhagurutsa mu bihe nk'ibi kugira ngo bakangure itorero, bahagurutse ubwoko bw'Imana. Ibi byose birimo kubaho. Nababaye ndavuga ati iyo nama yabaye ngo barimo kubyemeza, u Burundi burahagarara bavuga ati no, ibi bintu murimo gushyiraho ni ibintu birimo kubangamira uburenganzira bwa muntu. Imana ibaho umugisha Abarundi, kuko barimo kameme kurwana valeurs z'Imana. Icyorezo kihishe inyuma y'ibintu birimo gukorerwa ikuzimu, abana b'Imana ngaho baragenda ngo tuzanywa ibyica ntacyo bizadutwara. Mon frère, imyaka ni 2 cyangwa 3 ukuri kwahishwe kuzamenyekana. Wowe wagendeye muri ibi bigari ngo uzanywa ibyica ntibigire icyo bigutwara, haranira ikintu kizatuma ubona ubugingo bw'iteka. Bene data, ibi byose bizahita, ntibagukange, ntuterwe ngo ntujyana nukora iki. Shikama, uhagarare, ntuzemere ko Satani akoresha ubugingo bwawe, akoresha umubiri wawe, kuko igihe kiri imbere dushobora kuzagira abakristo batagitekereza uko Imana ibishaka, batagisoma ijambo ry'Imana uko Imana ibishaka, kuko imibiri yabo izaba imaze kwinjirwamo na le corps étranger, ibintu byo hanze biza kwanduza. Ko nicyo Satani ashaka ubu ngubu, arashaka ikintu cyose gishobora gutuma umwana w'umuntu yandura, umwana w'umuntu adatekereza uko atekereza, umwana w'umuntu adagira capacité yo guhishurirwa amabanga y'ijuru. Abakristo nk'abo, abakozi b'Imana nk'abo, mu myaka 3, 4, 5 iri imbere nibo bazaba buzuye, ku buryo kubura ubugingo bizaba byoroshye. Ariko ubu ntibashobora kubyumva. Kubera iki? Kubera ko buri umwe wese arimo gukorera inyungu ze. Hari abapasiteri bafite ukuri mu mitima yabo, bazi neza cyane ibi bintu uko bimeze, ariko bafite ubwoba. Kubera iki? Nibavuga barabafungira insengero, nibavuga abakristo barababura, nibavuga ibya 10 n'amaturo ntibijyo zongera kwinjira, kuko benshi babayeho kubw'ibyo ngibyo. Benshi batunzwe n'ibyo bya 10 n'amaturo, kandi byinshi muri ibyo bya 10 n'amaturo ntibigikora icyo byakagombaga gukora nk'uko Bibiliya ibidusaba. Bakora iki? Birabatunze, byo bifasha umuryango, bifasha abana n'umugore n'umugabo, gutyo kugira ngo babeho, ariko bakirengagiza ukuri. Bene data, ibihe turimo kujyamo, ibingibi tubona by'amasengero bafunga bagafungura, umunsi umwe muzumirwa mubone insengero none zirafunzwe bien. Uruzemera gukurikiza amategeko bati kuva kuri A kugera kuri B ya leta, nirwo ruzafungurirwa. Umupasiteri uzemera kubwiriza ibyo leta imubwiye, nirwo ruzakora.
si kera muzabibona. Ni ibintu nibyo turimo kuganamo, niho turimo kugana. Ariko ni ibihe turimo byo kugira ubwenge bwo mu mwuka mu buryo tutigeze tubugira, kugira ngo duhishurirwe ibi bintu ni iby'Imana, ni iby'ikuzimu, ni birava he. Amen. No kwitonda. Icyo Satani agamije ni iki? Iri juru cyangwa se Yerusalemu nshya, uyu murwa wera w'Imana, Satani arawuzi kukuruta. We yabaye mu bwami bw'Imana, yabayeyo, azi uko ijuru riryoshye, uko rimeze. Afite umujinya ku buryo atifuza ko waribona. Amen. Ibi ni byo Paulo yabwiye ab'Ikorinto, arababwira ati iyo baza kumenya, abanyabwenge b'iki gihe bari kumenya ibyiza Imana ibateguriye mu gihe kiri imbere, ntibari kubamba umwami Yesu. Iyo baza kumenya, abami b'isi bakamenya bati burya ibi ngibi ni by'Imana itubikiye, nta wari gutinyuka kubamba Yesu. No, nta muntu wari gutinyuka kuri iyi si kuvuga ngo sinkizwa. No, aba bose bakomeye bagakijijwe, kuko ubwami bwabo bubaho imyaka 80, 100 maximum, bakabura bagapfa bakagenda. Ariko twebwe ni iteka ryose. Yerusalemu nshya, umujyi ureshya, uva hano ukagera mu ijuru, umutambi kugera iyo ngiyo, izahabu, ubuzima buzaba buriho, nta rupfu, nta muborogo, nta cyaha, nta rwango, nta mijinya, nta ntambara, nta byorezo, nta mitingito. Mbega hanyuma ukaza kuvuga, hari abantu bajyaga banyandikira cyagiye ndimo kuvuga ku by'urukingo n'iki cyorezo, bakanyandikira, bagatelefona, bagaca iburyo ntibangereho direct, kavuga ati ariko Kamanzi ibyo bintu arimo kuvuga kuko ni ibiki bizamukoraho, bashobora kumufunga, bashobora kumwica. Ariko serika nibarize akabazo k'amatsiko, uwo wanyica ninde? Arava he? Ninde? Kubera ko navuze ukuri, yewe anabikoze nge nzajya mu ijuru, wasigara hangayika hano ku isi n'imiruho n'iminaniro. Niyo mpamvu sinshobora gutinya ikica umubiri, reka ubikindi mu guharanira nuko uzagerayo mu rurembo Siyoni. Nagerayo impanda ivuze, nagerayo nyuze mu rupfu rusanzwe, nagerayo ari umuntu ngiriye nabi akanyica ngo kuko navuze ukuri, kuko navutinyutse kuvuga ibyo abandi batavuga. Imana imbwiye ngo vuga umwana w'umuntu ngo ceceka, numvire nde? Intumwa nizo zabwiye abakuru b'icyo gihe ati muhitemo. Ese ni Petero na Yohana ati muhitemo, ese tubumvire mwebwe cyangwa twumvire Imana? Iki ni igihe cyo kumvira Imana. Icyo bizadusaba cyose ni ukumvira Imana. Uwo muntu uzatwara umubiri sinzi aho azaturuka, hewe sinzi n'uwo ari we, nanabipima bizamupfira ubusa. Yewe n'Imana nimwemerera ko abigeraho, n'ubugingo bwazabashyize mu kaga. Nabasomeye ntuza Yuda ibyamubayeho. Bene abo bantu bose bagira soro cyangwa bahura n'ingaruka nk'izo Yuda yahuye nazo. Ntutinye, haranira ikintu kizakugezayo. Haleluya. Ibi byose bizahita, ibi byorezo bihite, tugiye Yerusalemu. Ibyo ni ibyiringiro nguhaye mwene data. Iyo miruho yose ufite, ubwo bukene urimo, iyo pressure uriho, bakujomba ibyo bintu barimo kujomba abantu, nutabijombwa urirukana urakora ibyo byose. Iyo pressure birebe, uvuga uti mwa bintu mwe murashaka kumbuza ijuru, mwa bantu mwe murashaka kumbuza ijuru. Haranira, korera Imana amanywa na nijoro, senga udasiba, kiranuka, haranira ukiranukira Imana, ubundi uzabone. Iki ni ikintu umwana w'umuntu wese kuri iyi si agihishuriwe mu buryo bw'umwuka. Yewe ntago wakunda isi. Impamvu dukunda isi tukayikorera, tukavunika, tukangana kugira ngo turonke isi, nuko tutarahishurirwa ijuru. Wishuriwe ijuru, umwuka, Imana ikakuzamura, ikakumvisha, ikagusobanurira. Nta kisi kigukanga. No. Wowe utarakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe,
ibyo ndimo kuvuga nibireba abakijijwe, abakiriye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo. Uyu munsi ushobora kuba wakurikiye ubutumwa ukavuga uti enough is enough, trop c'est trop, ibyaha ntacyo nakoze, yewe ibyaha twabyivurugusemo, igihe kimwe usanga ntacyo bimaze, ugasaba Imana imbabazi, ugasaba uwahemukiye imbabazi, ugasubira mu Mana, ugakorera Imana, ukumva Imana, ukayoborwa n'Imana. Nta cyiza nkacyo. Ushobora gufata icyemezo uyu munsi ukavuga uti birarangiye, ukihana, ugakizwa muri aka kanya mu izina rya Yesu. Subira muri sengesho uvuga uti mwami Yesu, nje imbere yawe, maze kumva ijambo ryawe, nemeye ko ndi umunyabyaha, nciye bugufi imbere yawe, ndakwakiriye, ngusabye imbabazi, umbabarire, ndakwakiriye nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye, uzaza gutwara abawe, nanjye ntuzansige, unyandike mu gitabo cy'ubugingo mu izina rya Yesu, amen. Mana ndagushima kuri uyu mwanya, uha umugisha umuntu wese wakijijwe, umufashe, umwambike imbaraga mu izina rya Yesu, azagereyo. Uwari usinziriye abyuke mu izina rya Yesu, waranyereye akagwa ntarambarare ahaguruke mu izina rya Yesu. Twese hamwe duharanire ikizatugeza kwa data. Icyubahiro kibi cyawe mwami Yesu, ukomeze utuyobore utumurikire, ni mu izina rya Yesu nsenze nizeye, amen. Rendez-vous ikomeye, twese duhane rendez-vous. Ha mugenzi wawe rendez-vous, hamagara, fata telefone yawe akakanya, call, hamagara umuntu uri kure, uri hafi, mubwira uti nguhaye rendez-vous, hamagara akakanya, hamagara mwene so uri mu gihugu runaka, uri hirya no hino, uzi ko yakijijwe, yakiriye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza, nubwo atarakizwa, mwaturireho mubwira uti akira Yesu Kristo, muhane rendez-vous, uti ebwana nituzabure kuri ya rendez-vous, hari umurwa wera udutegereje. Haleluya. Mubwira uti inshuti, nguhaye rendez-vous, nakubaza ati yihe rendez-vous, tuzahurireyo. Imana ibahe umugisha. Wundi wapfuye akazuka, aherutse kunsura.